Benshi udafite mituweli cyangwa se utagiye mu mahugurwa y'indaya. Ntabwo mbyumvise neza, dusubiremo nyine ibyo uvuze. Nyine kujya ku bitaro ntiwajyayo nta mituweli, nta mafaranga menshi ufite, utari mu mahugurwa y'indaya ntabwo byashoboka. None indaya mugira amahugurwa? Cyane. Amahugurwa yanyu abera he none sasa y'indaya? Abera ku bitaro, biterwa n'aho ariho bapanze nk'uko araberayo. Umugore warwaye imitezo aba ameze gute? Aratangira nyine akababuka ukuntu. Akababuka he? Mu mpande gutya. Akababuka mu mpande. Agatangira akazana uduheri. Uduheri. Ku ruhande gutya, hano gutya. Amahugurwa y'indaya ninde ubatumira, abera he, aba gute? Nimba uzi umumama bita Mama Zeni. W'umusilamu. Mama Zeni atuye? Mu bya kane. Nawe ni indaya? Ntabwo ari indaya, ariko nyine ni uzihagarariye. Ahagarariye indaya zo mu mujyi zose. None se kugira ngo ujye muri iryo tsinda ry'indaya ubigenza gute? None se nyine kariya gakaritsiye ko mu Ibereshi gafite nyine uzihagarariye. Ko muri Congo kagira uzihagarariye. Ni kumva rero buri gakaritsiye n'umukuru wako. None muhama Ni ukuvuga ngo uwo munyabuzima wacu, uwo muyobozi niwe umenya ngo mbese wagiye gufata imiti ryari, mbese iyo wanduye iteka ryose ni ugukurikirana. Noneho indaya mugira amatsinda, mukagira ahantu mubarizwa, bivuze ngo no kuzabasoresha rero nabyo bizaza nk'uko njya. Twarasoze, byararangiye nyine, uhungutsemo nawe tumubaza ayiseta. Mubaza ayiseta. Noneho ahantu mujya gutegera ku mugoroba hari amafaranga muba mwarahishyuye? Neza cyane. Bivuze ngo muba muzwi yuko indaya zirahari, zibaho muri leta, ziremewe. Nyine ni uko wenda ziriya homegadi, ziriya bikurutu by'imyenda baba bambaye bihiga. Ubundi none si aribwo buzima, umuntu yabigenza ute batamuhaye wenda n'iryo seta ngo yicareho acuruze? None se Bamuhe igishoro. None se kuri indaya kandi ukaba umazemo igihe kinini, ntabwo wajya usevingayo amafaranga yawe gake gakeya? Ngo wahuye n'iki, niyo ndwara ya sida. Si umwe, ntabwo ari babiri bahuye nayo. Genda uyifate kwanza, ubundi uvagayo unakiriye. Uvayo ikinini ukiriye? Ukiriye nyine, ukajya muri mashini uri kukigata. Uba wemewe nyine ko ari buri munsi gushyira ufata ibintu. None ikinini cya sida bagifata kangahe ku munsi? Ubundi biterwa n'ukuntu basanze abasirikare bawe bangana, ubundi bakaguha ibihinganye n'iby'abasirikare bawe. Ubwo ugereranyije bafata nka bingahe ku munsi? Oya, ntawamenya, biterwa n'ukuntu muganga yabigupangiye. Bigenze neza. None se ko watubwiye ngo Nyine iyo usanze uri muzima, banaguhereza n'amapaki ya Prudence menshi, akubwira ati: "Yajyane ujye urayakoresha neza uko bikwiriye." Iyo ushaka kwinjira muri iryo tsinda ry'indaya ubigenza gute? Nyine ugira aho ngaho, izo ndaya usanze aho ngaho ukazihereza iseta, wamara kuzihereza iseta nyine ukaba urinjiye, ubundi ukajya kwiyanduza no kuri uwo muntu bakuriye. Ubwo weho uragenda ukabwira indaya ngenzi zawe ngo ati: "Nshaka kuba indaya", bakaguca amafaranga. Ngo baguca angahe? Ibyo ufite byose banarabikwaka. Ibyo ufite byose barabikwaka? Barabikwaka, ubundi bakanayakwaka yose. None se ibyo utunze se cyangwa ibyo ufite ako kanya? Ingo nyine. Ibyo wajyanyeyo ako kanya ushaka kugira ngo ujye mu itsinda ry'indaya. None se iyo ugiye kujya mu itsinda ry'indaya ni nko kujya muri gereza, ukuntu numva ngo bajya bagira? Mbese ubwo baranagukubita se cyangwa bakwaka ibyawe gusa? Nyine iyo bazanye imitwe minini ishaka kwigira umuntu urenze, banaraguhondagura. Ntabwo wajya kubarega se? Wabarega hehe? Muri leta. Mbese wa muyobozi uba Uzarebe n'abarara niyo bakocoranye, ntawe ujya kuvuga ngo yewe. Ibihangano byanjye nzashyira kuri Big News TV. Bakareba cyane ibihangano byanjye, nanjye bizatuma nkora cyane, nzana imbaraga zikomeye cyane ku buryo nzagera. Kwita Emeline, Emeline. Mbese Emeri, harya wavuze ngo unywa amabure, ngo ipaki wayimara mu gihe kingana iki? Ni amabure, ngo ni amafege? Amafege uyayimara mu gihe kingana gute? Igihe nyine cy'amasaha wenda nka 6. Ku buryo wanywa ipaki yose ukayimara? Utwaye iki se? Harya ngo warya igisheke mu minota 21 cyose ukakimara, wanywa amabure nta kibazo. Harya ngo amafege, nzaguha ipaki nabwo turebe. None se harya watubwiye ngo ni uko unyara, ngo umugabo wese muhuye ngo ntabwo ashobora kuba yakwanduza? None kuba atakwanduza, ubu uzi ko weho nyine nkawe ntiyakwanduza, n'ibyo wenda si sida yakwanduza, buriya n'ibindi birwara ntabwo yabigutera. Byashoboka, ariko sida yo ntayashoboka. Sida ntabwo yashoboka. Mbese indwara ubundi uzi zandurira mu mibonano mpuzabitsina ni izihe? Imitezi na mboro. Itezi na mboro iyihe? Nkwashi. Nkwashi ni indwara imeze gute? Ndabyumva nyine, nkwashi yo ntayo nzi, ariko imitezi na mboro byo ndabizi. None imitezi, weho imitezi, umugore warwaye imitezi aba ameze gute? Aratangira nyine akababuka ukuntu. Akababuka he? Mu mpande gutya. Akababuka mu mpande. Agatangira akazana uduheri. Uduheri. Ku ruhande gutya, hano gutya. Yamara kutuzana nyine, ari gutangira kubabuka. Ubundi umutezi w'umugore ntabwo ari kimwe n'uw'umugabo. Nshaka uw'umugore. Utinda kugaragara. Umutezi w'umugore utinda kugaragara. Ariko aho ubonekeye, uboneka waramwishe. Uboneka waramwishe. Ukabona mbese hasa n'ahabuze, ukabona uri kunuka, ukabona. Iyo haba harabuze, tubwire neza. Nyine iyo habuze, ubu utangira kubona, ukabona amashyira mu gitsina cye ari guhinduka. Noneho ubwo iyo wamurembeje cyane, ukabona amashyira n'amaraso bivanze. Amashyira n'amaraso bikaza birava mu gituba cye. Aho ngaho rero uba ugiye kukwica. Ugiye kukwica? Ntabwo uzajya ku bitaro ngo bakuvure? Kuja ku bitaro rero ni amafaranga menshi udafite mituweli, cyangwa se utagiye mu maboko y'indaya. Ntabwo mbyumvise neza, dusubiremo nyine ibyo uvuze. Nyine kuja ku bitaro ntiwajyayo nta mituweli, nta mafaranga menshi ufite, utari mu mahugurwa y'indaya ntabwo byashoboka. None indaya mugira amahugurwa? Cyane. Amahugurwa yanyu abera he none sasa y'indaya? Abera ku bitaro, biterwa n'aho ariho bapanze yuko araberayo. Kubwira amahugurwa y'indaya, amahugurwa y'indaya ninde ubatumira, abera he, aba gute? Nimba uzi umumama bita Mama Zeni, w'umuyisilamu. Mama Zeni atuye? Mu bya kane. Nawe ni indaya? Ntabwo ari indaya, ariko nyine niwe uzihagarariye. Ahagarariye indaya zo mu mujyi zose? None se kugira ngo ujye muri iryo tsinda ry'indaya ubigenza gute? None se nyine kariya gakaritsiye ko mu Bubereshi gafite nyine uzihagarariye, ko muri Congo kagira uzihagarariye. Ni ukumva rero buri gakaritsiye n'umukuru wako. None muhama Ni ukuvuga ngo uwo munyabuzima wacu, uwo muyobozi niwe umenya ngo mbese wagiye gufata imiti ryari, mbese iyo wanduye, iteka ryose ni ugukurikirana. Noneho indaya mugira amatsinda, mukagira ahantu mubarizwa, bivuze ngo no kuzabasoresha rero nabyo bizaza nk'uko njya. Twarasoze, byararangiye nyine, uhungutsemo nawe tumubaza ayiseta. Mubaza ayiseta. Noneho ahantu mujya gutegera ku mugoroba hari amafaranga muba mwarahishe? Neza cyane. Bivuze ngo muba muzwi yuko indaya zirahari, zibaho muri leta, ziremewe. Nyine ni uko wenda ziri aho mugade ziriya ku rutugu, imyenda baba bambaye ibiduniga. Ubundi none si aribwo buzima, umuntu yabigenza ute batamuhaye wenda n'iryo seta ngo yicare acuruze? None se Bamuhe igishoro. None se ko uri indaya kandi ukaba umazemo igihe kinini, ntabwo wajya usavingayo amafaranga yawe gake gakeya, ukazajya ukigeza kuri rya seta ryanyu nyine, ukaba washinga iduka? Nzabigeraho kubera Imana, amafaranga ninyabona ahagije neza, nayo ndabona ahagije.